umuntu agategura ukuntu agiye gukorana ubukwe n'umuntu w'umugabo, hanyuma bamara kubana akavuga ati dukore ivanguramutungo, tujye kuregana tubura. Ubu hari abantu basigaye bafite akazi gateye ubwoba. Hari abakobwa biyemeje kujya bakora ubukwe batagamije kubaka, kavuga ati ndagenda ninta gukuraho imodoka ndagukuraho inzu. Ibyo byarabakijije mutera imbere, ukamwereka urukundo ukamuterekera amaso, ubundi si ukumusekera. Yareba amaguru atariho imikori n'ibyasha, yareba amabuno yabona amatayi ati niboneye icyuma, yakubona agatanurwa yari yambaye. Mugakora ubukwe ugamije kugira ngo uzajye guteza imitungo ye. Mu mezi make y'ukaba umujyanye mu manza, wari ufite tageti yo kumusahura, mwabaye nk'amasiha rusahuzi. Wamara kumukuraho igipande cy'inzu, ejo bundi ukongera ugasezerana n'undi, muri ingegezi mufite ububandi bwinshi. Ejo bundi ukabusezeranye n'undi, nta muntu, abantu bajya kubarabukwa bimaze gukomera. Ugasezerana n'undi uti wenda nzamukureho idirishya n'urugi, cyokora muri amabandi muteye ubwoba. Akibwira ngo abonye umuntu, kumbi mwakoze ishyirahamwe ryo gukora ayo manyanga. Mufite n'abavoka babibashyigikiramo, mufite n'abametre babibashyigikiramo, mukabaha amafaranga. Ariko ngo iminsi wamaze wonsereza bayari imibavu, Uwiteka azayiguhora. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amahoro y'Imana nabe muri mwe. Mwebwe mwese abakurikiranye mama Charlene official, mukurikirana ijambo ry'Imana n'impuguro zitandukanye. Ndabashuhuje kandi mbifurije amahoro, kandi Imana y'amahoro ibahe umugisha. Turabashimiye cyane abagenda bakurikirana ibi biganiro ndetse mukabisangiza abandi kugira ngo ubwami bwaguke, kandi abakomeje gukora subscribe namwe Imana y'amahoro nibaha umugisha. Dukomeze dukorera Imana kuko burije kandi bugiye gucya. Abakomeje kuduha inama n'ibitekerezo namwe mugenda muduha courage, aho muri hose turabazirikana kandi tubahoza ku mutima. Imana y'amahirwe n'amahoro ibane namwe. Hanyuma ndifuza ko tuganira ijambo ry'Imana nk'uko tumaze iminsi tubivuga. Turebe ijambo ry'Imana muri Hoseya, ibice byaho, igice cya mbere umurongo w'8. Umuhanuzi mutoya witwa Hoseya, igice cya mbere umurongo w'8 haravuga ngo nicyo gituma ngiye kuzitiza inzira ye amahwa, kandi nkubaka uruzitiro kugira ngo atazabona aho anyura. Azakurikira abakunzi be ariko ntazabashyikira, azabashaka babure. Nibwo azavuga ati henga nsubire ku mugabo wanjye wa mbere, kuko ibya mbere byandutiye ibyubu. Erega ntiyamenye ko ari nge wamutungaga mu myaka na vino n'amavuta ya elayo, nkamugwiriza izo feza n'izahabu bakoresheje bayari. Nicyo kizatuma nisubiza imyaka yanjye mu isarura na vino yanjye mu gihe cyayo, kandi nkamwambura ubwoya bw'intama. Reka dusimbuke ku 15. Nzamuhora iminsi yamaze yosereza ibigirwamana bayari imibavu, yambaye impeta zo mu matwi niko kavuga. Amen. Nashakaga kubabwira yuko kwibagirwa Imana bitera ingaruka mbi. Kwibagirwa Imana bitera ingaruka mbi, nibyo bintu nshaka kubabwira muri iki gitabo, muri uyu muhanuzi Hoseya. Ijambo ry'Imana hano, ubu busambanyi wumva bwavugwaga muri iki gitabo, ngo nzamuhora imyaka yamaze yosereza bayari imibavu. Hano ijambo ry'Imana hano twasomye haravuga ngo Abisiraheli bagereranywa n'umugore wa maraya. Ubuzima bw'Abisiraheli bwagereranywaga n'urugendo rwabo bagiye bakora n'uburyo bagiye babana n'Imana. Hari igihe bagezemo batangira kubangikanya Imana, bashaka ibigirwamana. Imana ngo ibabona nk'indaya.
ariko ahangaha dusomye ijambo rivuga ngo Uwiteka yaramaze gutuma Hoseya ku Bisiraheli, arababwira ngo mugende mumbwirire Abisiraheli ngo ngiye kuzitiza imirima yabo amahwa, ngo ndetse nzabafungira amarembo banyuragamo, ngo ndetse ngo nzashyira hagati yabo igikuta n'abakunzi babo, ngo nibanabirukaho ngo ntago bazabashyikira. Imana ivuga amagambo akomeye, yabwiraga Abisiraheli ukuntu bari indaya, imirimo yabo no gusenga ibigirwamana kwabo bigereranwa ngo nk'umugore w'indaya udatunze umugabo umwe. Ngo ariko ngo abakunzi bawe ngo nzakuzitiza amahwa, imirimo yawe nzayizitiza amahwa, ngo ndetse ngo abakunzi bawe ngo nzabashyira igikuta hagati yanyu, kandi ngo nzagushyira ahantu uzabirukansa ngo ntubabone nabo ntibakubone, ngo kandi nutagarukiraho Yerusalemu, Imana ibwira Abisiraheli ngo nimutagarukiraho ngo nzabambika ubusa ngo mumere nk'uko mwari mumeze ngo mukivuka, ngo kandi ngo nzabanyaga vino zanyu mwanywaga, ngo nzabanyaga imirima yanyu, ngo ku munsi wo kwera ngo muzarumba, ku munsi wo kunguka muzahomba. Hano muri iki gitabo harimo amagambo akomeye, ariko aya magambo dushorejeho ni amagambo avuga ngo nzabahora imyaka n'iminsi yose ngo bamaze bosereza Bayali imibavu. Nagira ngo nkubwire ngo urabikora Imana ikakwihorera ukibwira ko ihwanye nawe, ariko ngo izaguhana ibishyire ku mugaragaro byose uko bikurikirana ibyo wakoze. Narinje kukubwira ngo nubwo nta dosiye ufite muri leta y'ibyaha wakoze, ukaba warabikoze polisi ntibimenye, abagenzacyaha n'abashinjacyaha ntago bazi amakosa yawe, wakoze ibyaha byari kugufungisha ariko ntago wigeze ufungwa kuko batakumenye. Ibyaha wakoze wagombaga gukatirwa burundu ariko ntibagukatiye kuko batari bakuzi. Wakoze ibyaha bigomba kukwicisha ariko ntiwigeze upfa kuko ntawabimenye. Amafuti yawe n'amanyanga yawe nubwo leta nubwo igihugu kitabizi, ariko Uwiteka byo we arabizi. Narinje kukubwira ngo ibyo wakoze ntago bizarangirira aha. Iminsi wamaze usinda abana bakabura ibyo kurya, iminsi wamaze uri umusinzi ay'inzu ntaboneke wayamariye mu kabari wosereza Bayali imibavu, iyo minsi Imana ngo izayiguhora. Murakora ibyaha ntihagire ubakurikirana, rimwe na rimwe mwanafatirwa mu cyuho mugatanga ruswa, ntihagire umva bakabezaho ibyaha. Dufite n'abashinjura byaha kandi byakozwe, uko hari abashinjacyaha hari n'abashinjura byaha kandi byakozwe. Muzi gutanga amafaranga muhuriye mu mahoteli, muzi kohereza amafaranga kuri mobile money, murabizi rwose, muzi kuba barusisibiranya, musisibiranya amafuti n'amanyanga yanyu, mugatera abana b'abakobwa inda. Navuga ngo muraturaga mu kambi. Reka nkubwire, ubundi umugabo ubyara mbasubiriremo, ni umugabo wicara akabyarana n'umugore we kandi yamara no kubyara akarera abo yabyaye. Ariko wowe ufata abayaya ukabatera inda, ugafata abana wahaye akazi muri kampani yawe ukabatera inda, ugafata abagore b'abapfakazi bananiwe kubaho ukabatera inda, ugafata abagore bamwitorero batagira umutima ugatera inda, ugafata uwo uciyeho wese utera inda, uje ngo umuhe akazi utera inda. Ntago uba ukibyara ahubwo guturaga. Nabuze ikinyarwanda gikomeye nabivugamo. Ntago wowe ukiri umugabo, nta nubwo uri mu bantu babyara. Umuntu ubyara n'ubyara abana kandi akabarera akabakurikirana. Mureke mbabwire, Abisiraheli bakora amakosa akomeye, Abisiraheli bakora amanyanga. Imana irabitegereza irabareba, irangije ituma Hoseya
hari abantu bakora ibintu bakagira ngo byarangiriye aho babikoreye, ku buryo n'umuntu yagufata ukamubwira uti nyereka videwo. Ubu muri iki gihe ibintu bigezweho, erekana amashusho. Urajya kundega, erekana ibimenyetso. Sawa, nta kibazo. Abana b'abantu nta bimenyetso bagira, ariko narinje kukubwira ngo Imana yo mu ijuru ifite ibimenyetso. Nta bimenyetso bikurega, nta naho bashingira bagufunga, no kukwita umunyabyaha byabagora, kuko we n'umutima wawe n'uwo mwabikoranye niwe ubizi. Ariko nje kukubwira ngo Imana yo mu ijuru yo ifite ibimenyetso, kandi ifite ibimenyetso simusiga. Abisiraheli Bibiliya ivuga iki? Ngo bagereranwa ngo n'umugore w'indaya, bakora ibibabaza Imana, ngo baragenda biremera izindi mana, ngo barangije basenga ibishushanyo. Imana yo mu ijuru irabitegereza, irababara. Irangije ituma Hoseya, irababwira ngo ngiye kuzitiza amahwa, inzitiro zanyu nzishyireho amahwa, ngo kandi nzabashyira ahantu abakunzi banyu utazabirukaho ngo nabashyikire, ngo kandi nutagarukira aho ugeze ngo nzagutwikurura nkwambike ubusa ngo umere uko wakavutse. Mureke mbabwire ijambo rya nyuma twasorejeho. Twasomye ijambo rivuga ngo Imana izaguhora imyaka yose wamaze wosereza Bayali imibavu. Hari ibyaha mwakoze murabisiribanga biribagirana. Hari ibyaha mwakoze musibanganya n'ibimenyetso, musibanganya ibimenyetso. Hari ukuntu mwagiye mubaho muri abakristo kandi musenga, mukuramo inda, muragenda mwongera mwigira inkumi birakunda. Hari ukuntu mwagiye mubashyira muri wese abana, musibanganya ibimenyetso biremera. Hari abantu mwagiye muburana imanza z'amahugu kandi ni ukuri, mutanga ibimenyetso simusiga, murarenganurwa, abandi bararengana, murabisiribanga. Mwagiye mukora amakosa n'amafuti, mwagiye mugoreka imanza, mwagiye muburana nabi imanza z'abapfakazi, mwagiye murya imfubyi, mwagiye murya ibiryo bya kompasiyo, mwagiye murya amafaranga y'indushyi, mwagiye murya amafaranga y'abafite ubumuga, mwagiye murya abantu mutari kurya, murenganya abo mwari kurenganura, ntimwigeze muca imanza zibera. Ariko ngo imyaka yose wamaze wosereza Bayali imibavu ngo Uwiteka azayiguhora. Nashakaga kwibutsa abanyabyaha bakora ibyaha bagasibanganya ibimenyetso. Umuntu agategura icyaha, agategura n'ukuntu azaba rusisibiranya. Yego, umuntu agategura ukuntu azasambanya umugore wundi, agategura n'ukuntu azabyigarika umunsi bamufashe. Umuntu agategura ukuntu agiye gukorana ubukwe n'umuntu w'umugabo, hanyuma bamara kubana akavuga ati dukore ivanguramutungo, tujye kuregana tubura. Ubu hari abantu basigaye bafite akazi gateye ubwoba. Hari abakobwa biyemeje kujya bakora ubukwe batagamije kubaka, kavuga ati ndagenda nintagukuraho imodoka ndagukuraho inzu. Ibyo byarabakijije, mutera imbere. Ukamwereka urukundo, ukamuterekera amaso, ubundi si ukumusekera. Yareba amaguru atariho imikori n'ibyasha, yareba amabuno, yabona amataye ati niboneye icyuma, yakubona agatanurwa yari yambaye. Mugakora ubukwe ugamije kugira ngo uzajye guteza imitungo ye. Mu mezi make ukaba umujyanye mu manza, wari ufite tageti yo kumusahura, mwabaye nk'amasiha rusahuzi. Wamara kumukuraho igipande cy'inzu, ejo bundi ukongera ugasezerana n'undi, muri ingegezi mufite ububandi bwinshi. Ejo bundi ukabusezeranye n'undi, nta muntu, abantu bajya kubarabukwa bimaze gukomera. Ugasezerana n'undi uti wenda nzamukureho idirishya n'urugi, cyokora muri amabandi muteye ubwoba. Akibwira ngo abonye umuntu, kumbi mwakoze ishyirahamwe ryo gukora ayo manyanga, mufite n'abavoka babibashyigikiramo, mufite n'abametre babibashyigikiramo, mukabaha amafaranga. Ariko ngo iminsi wamaze wonsereza Bayali imibavu Uwiteka azayiguhora. Ubwo bugizi bwa nabi mugenda mukora,
ntabwo abantu bari kubavumbura, n'itegeko ribahana ntabwo rihari kuko nta nubwo bizwi ko bibaho. Ubundi leta igihugu cyagiye gisohora ibihano kuko bavuze n'icyaha runaka, ariko si icyaha ugira ngo icyaha ukora cyari cyavumburwa, cyari kizwi se ko ari ubukunguzi bwo mu minsi y'imperuka, ni mwebwe mutumye agapfukamunwa katatuvaho. Hakabasezeranye n'undi nawe ati ndagukuraho urugi n'amadirishya, ejo bundi akabasezeranye n'undi ati nawe ndagukuraho amakaro ngukureho materiyeri zo mu rugo. Ugasanga umuntu w'umukobwa cyangwa umuntu w'umudamu agiye yirundarunzeho ibintu biturutse ku bwambuzi, ugasezerana n'umuntu utamukunze, mwamarana kabiri ukamwiyenzaho ngo murimo gutera imbere. Ibyo byaha muri gukorera ku birenge by'Uwiteka, Imana irabyitegereza ikabireba. Abametere mufatikanya mugaca imanza muzigoreka, Imana irabitegereza ikabamenya. Amafaranga yo guhagarara ku kinyoma ukarenganya uwari kurenganurwa, Uwiteka arabyitegereza akabireba. Narinje kubabwira ngo ntabwo bizarangirira aha. Abana wateye inda ukabihakana ntabwo bizarangirira aha. Abana b'igihugu uri kwangiriza ubusugi, ukamera nk'ipantaro ishaje ukajugunya, ugafata abandi bana wamaze abana b'igihugu, ntabwo Imana izabirebera. Ngo nitureke kuvuga ibintu bikomeye ngo dukunde turame, ntabwo tuzapfa igihe cyacu kigeze, ahubwo abaduhiga nimureba nabi muzapfa mbere yacu. Muzi ko Imana itari kubireba. Twana tw'utunyeshuri mwirirwa mushukashuka, ukabatera inda ubundi ukabigisha uko bazikuramo, abana bakaba abagore kandi tuzi ko ari abakobwa. Ukivuza ko abakobwa bawe ari bo bazashakwa, ntushake ko abakobwa b'abandi bazashakwa. Ukabagira ibyomanzi n'ibirara, bava ku ishuri kugira ngo bahitire iwabo bagahitira iwawe, ukabashukisha ayo mafaranga yawe uzapfa ejo bundi bakujyanye rusororo ukagenda nta n'ijana ufite. Hanyuma wamara kugera ikuzimu ngo nuruhukire mu mahoro, uzaruhira mu mubabaro. Ngo imyaka yose wamaze wosereza bayari imibavu Imana yo mu ijuru izayiguhora. Nibwo butumwa nari nkuzanire. Ntugire ngo warahejeje. Umuntu ukamurya imbere y'urukiko, ukamurya ukamumara. Ukamurya imbere y'abametere, ukamurya mu kagari, ukamurya muri polisi, ahantu hose ukarya umuntu. Ugenda utanga ibimenyetso bitabaho bitanariho, bakakurenganura wari wo kurenganywa, ugasiribanga ibintu byose ukabitesha agaciro. Imana yo mu ijuru irakubwiye ngo imyaka wamaze ukorera Satani yose Imana izayiguhora. Ngo muzi gushaka abanyamakuru babezaho ibyaha. Abanyamakuru barayariye ariko nabo murye muri menge. Ngo nkorere inkuru yo kunyeza. Hari abanyamakuru bakora inkuru zo kweza abantu, hari n'abakora izindi nkuru zo kwanduza abantu, byose bakabaha amafaranga. Mwa abanyamakuru mwe mufite aya macano, namwe murye muri menge. Ntabwo Imana ibuze imbaraga n'ubushobozi, harya ngo amacano yanyu nta wayakoraho, muribeshye. Umuntu wese mu mwanya arimo yibombarike kandi yitonde. Ibintu mukora ntago bizarangirira hano. Ibintu dukorera kuri uyu mubumbi, ibintu dukorera mu isi ntago bizarangirira hano. Narinje kukubwira ngo ibyaha wakoze ntago bizarangirira hano. Nubwo wateze ukajya ahantu mu ntara batakuzi uturutse i Kigali, nubwo wuriye indege ukajya kubikorera muri misiyo, nubwo wagiye kubikorera mu bazungu, nubwo wavuye muri Afurika ukajya i Burayi, nta hantu Imana idakandagira ntaho itagera. Imyaka wamaze yose wosereza bayari imibavu, Imana izayiguhora kandi izayikwishyuza. Hanyuma numara gukora ibyaha ugereka akaguru ku kandi ngo nabahamije ntacyo mbaye, muri ibeshya ntago byarangirira aha. Imana ikurikirana umunyabyaha naho wajya munsi y'ibuye Imana izagusangayo. Nujya n'ikuzimu maze izagukurikirana. Imana ibatabare, Imana ibababarire. Bantu nimushaka mugarukiraho ibyaha mukora mugarukiraho. Ugasanga abantu babaye abarozi uruharwa bakagira ngo Imana yarabiretse.
abantu bakaba bagambanya uruharwa bakagira ngo Imana ntizabireba, abantu bakabangamira abandi bakagira ngo Imana irabiretse, abantu mugaharabika abandi mukagira ngo Imana iri kubirebera. Mwahemukiye abana na ba nyina, mwahemukiye abagabo n'abagore, mwahemukiye aba hafi na kure, mwagiriye n'aba bantu, murundanyije imivumo y'abantu. Ni mwige kubana, mwige gukunda, mwige kugira umutima mwiza, kuko imyaka mwamaze mwosereza Bayali imibavu ntabwo izarangira Imana itabahana. Ngo wari uzi yuko amavino yawe, wari uzi ko atari Uwiteka wabiguhaye, ngo amafeza n'izahabu, ngo ntago wari uzi ko ari Uwiteka wabirundanyije, ariko ngo nzagaruka ngo nyisubize, nzisubiza umwero wawe, nzisubiza amavino yawe, nzisubiza ubutunzi bwawe, amafeza n'amazahabu yawe. Ubwo uzi yuko ibyo utunze byavuye mu maraso yawe, Imana nta ruhare yabigizemo, izongera ibyisubize, hanyuma uzajya gushaka ibindi. Tugiye gusenga, tugiye gusenga. Imana nibababarire. Mana turagushimye, babarira abahungu n'abakobwa bawe, babarira abatuye isi Mana, beza ubatunganye ndakwinginze, beza ubatunganye ndaguhendahenze, beza ubatunganye kuko uri inshuti y'inkoramutima, beza ubatunganye kuko uri umukozi w'umuhanga, beza ubatunganye kuko uri umuziranenge. Tanga imbabazi zawe kubaguciriye bugufi, babarira abatuye isi Mana, babarira abagore n'abagabo, babarira abanyabyaha babitegura, babarira abanyabyaha babitanga amayabo, babarira abanyabyaha birabatunze, bababarira ubakureho ukuboko kwawe kubi, ubahindukirire n'ubugwaneza bwinshi, ubagarukeho nabo bakugarukire. Urakoze cyane, ndagushimye. Cyubahiro n'ikibi cyawe kubw'ijambo ryawe mu izina rya Yesu, amen. Imana y'amahoro nibaha umugisha. Mbifurije gutinya icyaha n'igisa nacyo, kuko icyaha ni urupfu. Imana ikomeze kubana namwe mu izina rya Yesu Kristo, amen.